ntajyeyo ku izina ryo njye nabonye amafoto ndavuga mbese gufata ngo bagiye yo kuko uyu mudamu iyi cyuma hari amafoto nagore ngo najya gusaza ndashaka abantu turavuga ni yageze ariko ntabwo wamuha nanone David ashobora gukoresha inkuru icyo ibinyamakuru bya hariya ni ibibanze ku bantu dusanga cyangwa se ngo basanga bari banahari ariko wenda nk'abandi kimwe ngo ntibazi tubane muri gutumanika i Rwanda people mwaramutse neza.